Yes, reka nongere mbasuze mbifurize kugira amagora mwiza wa tariki ya munane ukwezi kwa kabiri 2026. Uyu munsi ntabwo twabanye cyane kuko nagize izindi gahunda za ku buryo byatumye nabasha kubona umwanya wo kugira ngo tuganire ku makuru atandukanye yiriwe avugwa cyangwa se yajya agarukwa mu bitangazamakuru bitandukanye mu Rwanda. Ndasuhuza mwese mudukurikiye namwe muri mu karere k'ibiyaga bigari by'umwihariko mu Burundi, muri Uganda, Repubulika Demokarasi ya Kongo n'igihugu cya Tanzania, namwe mudukurikiye muri hakurya y'amazi magari ikaze. Ntabwo ndaza kwizima amagambo menshi cyane, nta nubwo ndaza kubanza guca mu nshamake. Ndashaka ko tuganira uyu mugoroba, ndashaka ko tuganira ni inkuru ikomeje cyane kugarukwaho n'ibitangazamakuru bitandukanye, ndetse abantu hafi ya bose bo mu karere k'ibiyaga bigari ni imwe mu nkuru bakomeje kugenda bagarukaho muri rusange. Uyu ni umukino wahuje abahutu n'abatutsi i Burundi, ukaba ukomeje kurikoroza ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Abantu bacitse ururondogoro kubera umukino wahuje abahutu n'abatutsi mu gihugu cy'u Burundi. Abantu benshi bakibaza bati mu kinyejana tugezemo uyu munsi wa none muri 2026 ibintu koko byakabaye bikiriho? Ariko ati mu Burundi ho n'umwihariko gute rero? N'abarundi muraza kutwandikira, muraza kutubwira ese ibi byabaye mu gihugu cy'u Burundi sagashya cyangwa n'ibintu bisanzwe kuri mwebwe? Muraza kutubwira, muratwandikira muri comment section mutubwire uko mu by'ukuri mubibona. Uyu rero n'umukino wabaye ku itariki ya 5 Gashyantare 2026, utegurwa n'ishyirahamwe abavukanyi ryo muri Nyabugete muri zone ya Ruziba, rivuga ko riharanira ubumwe n'ubwiyunge bw'abarundi bose. Uwo mukino wasize ikipe y'abatutsi itsinze y'abahutu ibitego 3-2. Umuyobozi wungirije ushinzwe komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge bw'abarundi yitwa Seti Nkeshimana yashimye ishyirahamwe abavukana ryateguye uwo mukino, yerekana ko ari intambwe nziza ikomeje guterwa muri iki gihugu cy'u Burundi. Ngiye kubanza babwira uko wenda kimwe mu bitangazamakuru henshi inkuru kigenda kibivuga, hanyuma turaza kureba n'ibitekerezo by'abantu batandukanye. Iki gitekerezo cyiza ngo si icyo kwihererana, kirashimangira ubumwe na cyane ko ari igikorwa ati mwibwirije mutakibwirijwe. Ubu rero ati nibwo bumwe bwiza bushinze imizi, ati mwebwe mugaragaje ko bushinze imizi ati mu mitima. Abandi bashobora kuba babuvuga ati buva inyuma, ariko kuba bwavuye imbere ati nta kindi navuga uretse kubashimira no kubatera imbaraga ngo mukomeze mugere kure, kandi n'ejo nimwongera mbemereye kuzaba. Umuyobozi w'ishyirahamwe abavukanye witwa Barampahaza Alain Guillal akaba yavuze ko bifuza ko ubumwe bwagera mu Barundi bose, ari niyo mpamvu rero ngo bateguye uwo mukino. Umukino nk'uyu rero wari ubaye ku nshuro ya 5 utegurwa n'iryo shyirahamwe. Nubwo bimeze bityo, Uburundi bwifata nk'igihugu kandi kitagendera ku moko, mu gihe nyamara kandi kuri bo badatinya kwita umuhutu cyangwa umututsi mu ruhame, ibishobora kandi guhembera irondabwoko. Nyuma y'amakuru agaruka kuri uyu mukino, benshi ku mbuga nkoranyambaga bagize icyo bawuvugaho. Bamwe bakomeje kwibaza uburyo umukino ushobora kuba ariko hagashingirwa ku moko y'ubuhutu ndetse n'ubututsi. Uwitwa Akariza Uwase kuri X yoza Twitter yagize ati amakuru ava mu baturanyi aremezwa na televiziyo y'igihugu ko abahutu bakinye umupira w'amaguru n'abatutsi, abatutsi bagatsinda 3-2 by'abahutu. Ati ntabwo ari urwenya, ni ukuri. Ati noneho numvise bimwe Perezida Kagame ati yavugaga ubwo yavugaga politike ishaje. Uyu ni Akariza Uwase. Hanyuma ati icyitonderwa, ati ibi ntabwo ari comedy, it's so real guys. Ati now I understand what Paul Kagame mean when called it's primitive. Ati ibyo bintu bishaje. Uwise Amigo yavuze ko mu itegeko nshinga ry'u Burundi byemewe kuvuga ko uri umututsi cyangwa umuhutu, bityo kuribona nta kibazo kirimo. Undi ati mu itegeko nshinga ry'igihugu cyacu biremewe kuvuga ko uri umututsi cyangwa uri umuhutu, umutwa. Ati kuko kuba uri kimwe muri byo ntacyo bihindura kucyo uri, gusa ndabona wagira ngo mushaka kubigira ibintu biremereye, mwe mufite itegeko nshinga ryanyu ribibuza. Uwiyise Runiga Babisha yahise amubaza ati Amigo, ushobora kudusangiza icyo muheraho umwe mumwita umututsi abandi ngo n'abahutu cyangwa se abatwa? Ni kuki mutabona ko ari ivangura ababirigi bazanye koko? Ni gute abantu bahuje ururimi, umuco n'umwami batandukana? Witwa Baranjoreje we yakomeje avuga ko abanyarwanda abasha kuvugana nabo
ahora kandi ababwira ko gufunga imipaka ihuza Burundi n'u Rwanda hari amahirwe ku Rwanda. Ati nta cyiza cyava iwacu, ati hari abantu, ati nk'uwo hejuru avuga nuko avuga migo, ati bakibona ibintu uko twebwe, ati akari inyuma karahinda, ati bamenye gute abatutsi cyangwa se abahutu ibicucu. Murundi wise Patriote kuri X nawe yagize ati twebwe nituba indyarya tubwizanye ukuri, ati mu itegeko nshinga ryacu bemera ko mu Burundi hari abahutu, abatwa n'abatutsi. Wabaye perezida w'u Burundi Sylvestre Ntibantunganya we yabwiye Elton Ben radio na televiziyo by'igihugu cy'u Burundi ko kuri ubu abarundi batagitinyana kubera ubwoko runaka kandi batarebera umuntu mu bwoko, ariko ko agikenewe guterwa indi ntambwe. Itegeko nshinga ry'u Burundi riteganya ko mu kugabanya ubutegetsi abahutu biharira 60% ndetse abatutsi bagahabwa 40% kugeza magingo ngaya nk'uko amakuru akomeza kugenda bivuga muri rusange. N'abantu batandukanye bagiye babitanga ibitekerezo. Hanyuma bahe n'andi makuru mu buryo bw'incamake akomeje kugenda avugwa. Reka duce mu karere ka Gicumbi mu gihugu cy'u Rwanda, mbabwire ko meya yavuze ku kibazo cy'umukuru w'umudugudu yirukaniye mu nteko y'abaturage. Ubuyobozi bw'akarere ka Gicumbi bwatangaje ko Hakizimana Pierre Celestin uyobora umudugudu wa Rurembo umurenge wa Mukarange uherutse gutakarizwa icyizere mu nteko y'abaturage ubu yamaze gukurwa muri izo nshingano ndetse azasimbuzwa vuba. Ku itariki ya 3 Gashyantare 2026 nibwo umurenge wa Mukarange hateraniye inteko y'abaturage yanitabiriwe n'ubuyobozi bw'akarere ka Gicumbi. Abaturage bagize umwanya wo gutanga ibibazo bafite ngo bikemurwe nk'uko bisanzwe. Mu bari bafite ikibazo harimo Nyironsanga Philomene. Uwo muturage wari warahawe inka muri gahunda gira inka yagaragaje ko yarenganyijwe aho kuva mu Kuboza 2025 inka ye yayinyanganyijwe mu buryo budasobanutse kugeza icyo gihe, akaba kandi yarataramenya irengero ryayo. Nyironsanga yagaragaje ko inka yari yarahawe yabaye ingumba yanga kubyara. Umuyobozi w'umudugudu wa Rurembo amubwira ko atabashobora kandi kwimuhindurira bakamushakira indi byara, ariko undi agira amakenga ashaka kubanza rero kumenyesha ubuyobozi bw'umurenge. Uwo mukuru w'umudugudu yabwiye Nyironsanga ko atari ngombwa kuko umurenge wamuhaye uburenganzira bwo gusimbuza inka zo muri Girinka. Ibyo byatumye ku itariki 25 Ukuboza 2025 Hakizimana ajya mu rugo rwa Nyironsanga ari kumwe n'umuyobozi w'akagari wungirije ndetse na veterinary w'umurenge, batwara iyo nka ku ngufu ndetse ntibanayisimbuza nk'uko babivuga. Hakizimana washinjwaga kuyobora icyo gikorwa cyo gutwara iyo nka imbere y'abaturage n'ubuyobozi bw'akarere ka Gicumbi yagerageje kwisobanura, ariko agaragarizwa n'ubuyobozi bw'akarere ko ibyo yakoze binyuranyije n'amategeko, bityo ko atagomba kandi gukomeza kuyobora cyangwa se kuyobora. Meya yahise asaba ko uwo mugabo ahagarikwa mu nshingano. Umuyobozi w'akarere ka Gicumbi Nzabonimpa Emmanuel yabwiye igihe ko ibyo Hakizimana yakoze ari ugutenga abaturage ku buryo rero yamaze no gukurwa mu nshingano. Ati ikosa yakoze ni ukutubahiriza amabwiriza asanzwe agenga gahunda ya Girinka, kuko hari ibyemezo yagiye afata ku giti cye bidakozwe na komite ya Girinka. Inka twasabye ko isubizwa umuturage, ubu yamaze kandi no kuyihabwa. Hanyuma rero nawe dusaba ko mu buryo bukurikije amategeko asimbuzwa. Twaramuganirije nawe yemera amakosa yakoze. Yakomeje avuga ko mu nteko y'abaturage zitaha aribwo hazatorwa umukuru w'umudugudu mushya usimbura Hakizimana nk'uko amategeko abiteganya. Ni mu gihe komite ya Girinka mu mudugudu wa Rurembo izicara igakurikiza ibiteganywa n'amategeko, yasanga bikwiye ko uwo muturage asimburizwa inka ikabona kubikora. Meya Nzabonimpa yongeye ko uretse no kuba umuturage agomba kandi kurenganurwa, ibyo byanakozwe mu guhangana n'ikibazo cy'uko Gicumbi ari akarere kagira umukamo mwinshi mu gihugu, ariko kakagira imibare iri hejuru y'abana bagwingira. Ibyo kandi byajyanye no guhagurukira ikindi kibazo cy'ubujura bw'inka bumaze iminsi bwumvikana umurenge wa Giti. Meya Nzabonimpa yavuze ko hafashwe ingamba zirimo ko nta nka ikwiye kurenga isibo ijya mu yindi bitabanje kandi kwemezwa n'ubuyobozi bwaho ndetse ikanahabwa icyangombwa. Anongeraho ko inka zizajya zifatwa zigenda nyuma ya saa 12 z'umugoroba, zizajya zifatwa kandi hakurikiranwe aho zivuye. Tuve kuri inkuru dukomeze n'andi makuru atandukanye. Babwire ko abanyekongo basaba ubuhungiro mu birwa bya Mayotte bakomeje kwiyongera. Ibirwa bya Mayotte bikomeje kugenda kandi bigaragazwa nk'amaherekezo mashya ku banyekongo basaba ubuhungiro, kuko
umubare w'abajyayo kandi ukomeje kwiyongera umunsi ku wundi. Umubare w'abaturage bo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ugenda wiyongera ku bwinshi muri aka gace nk'uko ikigo cy'Ubufaransa gishinzwe kwakira ndetse no gusuzuma ibyifuzo by'ubuhungiro OFPRA kibitangaza nubwo kitagaragaza imibare nyirizina. Icyo kigo cyerekana ko abanyekongo aribo bamaze kandi kuba benshi mu basabye ubuhungiro mu birwa bya Mayotte. Mayotte abanyekongo kandi baherutse kuhagera batujwe mu nkambi iri mu majyepfo ya Mamudu. Kennedy Kigana ukomoka y'Igoma yageze muri Nzeri 2025 mbere yo kugera i Mayotte yabaga muri Tanzania, ariko hashize amezi make mbere y'amatora ya perezida yabaye kwakira yagize impungenge ko ashobora kandi kuzasubizwa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, bituma yerekeza Mayotte. Ati kubera ko amatora ari yegereje bashyizeho ingamba zikomeye z'umutekano ku bantu babagayo, ati mu buryo butemewe. Icyo gihe nabwiye inshuti zanjye ikibazo mfite, barambwira bati kubera ibyo bibazo uvuga hari ahantu waba ufite umutekano kurushaho. Akomeje agira ati igitangaje nuko twe ati ku ishuri twigaga Afurika n'ibirwa mu byo muri Mayotte byo muri Afurika, ariko ku ruhande rwa Mayotte ho ntitwari tuhazi cyane. Kuri aba bimukira Mayotte bayifata nk'ahantu hari kure y'itotezwa n'akarengane bakorerwa, ariko ubuzima kuri bo buracyari bugoye cyane. Bagaragaza ko habaho rero mu bihe bigoye bagatuzwa mu nzu z'agateganyo zubatswe mu mashitingi. Ikirwa cya Mayotte giherereye mu nyanja y'Ubuhinde kigategekwa n'Ubufaransa guhera mu gihe cy'ubukoloni. Hashize igihe kitari gito ibihumbi by'abantu bo muri Afurika biganjemo abanyekongo, abanyekomore bambuka rwihishwa bajya kuri iki kirwa mbere yo kwerekeza mu Burayi. Ubufaransa bwagiye bufata ingamba zitandukanye zigamije gukumira abimukira kuri icyo kirwa ndetse no kutemererwa ubwenegihugu abantu batavukiye muri Mayotte ku babyeyi bombi bahatuye nibura umwaka umwe kandi babifitiye ibyangombwa. Bivugwa ko iki kirwa gituwe n'abantu barenga 310,000 barimo 80% by'abimukira b'abanyekomore n'abo mu bindi bihugu bya Afurika. Amateka agaragaza ko ubwo ibindi birwa bigize Comore byabonaga ubwigenge ku butegetsi bw'Ubufaransa, Mayotte yabyiyomoyeho igahitamo rero kuba igice cy'Ubufaransa mwaka w'1975. Kuba Mayotte ifatwa nk'Ubufaransa n'imibereho y'abayituye usanga iri hejuru ugereranyije n'iya Comore, nibyo bituma kandi abaturage berekezayo ku bwinshi. Nubwo bimeze bityo usanga Comore irwanira ako gace, ariko benshi mu bagatuye bagaragaza ko bifuza gukomeza kandi kwibera agace k'Ubufaransa, cyane ko imibereho yaho iri hejuru cyane. Ni mu birwa bya Mayotte intambara hagati ya Ukraine ndetse n'Uburusiya irangira muri Kamena no kuva mu kwezi kwa gatandatu uyu mwaka wa 2026. Perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky yatangaje ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifuza ko intambara ibahuza n'Uburusiya igomba kurangira bitarenze muri Kamena 2026. Ibi yabitangaje kwa 7 Gashyantare 2026 mu kiganiro yagiranye n'abanyamakuru cyagarutse ku byavugiwe mu biganiro byo guhagarika intambara bahanganyemo n'Uburusiya byabereye i Abu Dhabi muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu, byabaye ku itariki ya 6 Gashyantare. Ati Amerika yadusabye ko bwa mbere amatsinda ashinzwe kugirana ibiganiro byo guhagarika intambara iduhuza n'Uburusiya bazahurira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mujyi wa Miami mu cyumweru gitaha, kandi twebwe ku ruhande rwacu twemeje ko tuzabyitabira. Abanyamakuru babajije Zelensky igihe intambara bahanganyemo n'Uburusiya kandi ishobora kurangirira, asubiza ko Amerika yasabye ko yazarangira bitarenze mu mpeshyi y'uyu mwaka. Ati abanyamerika batangaje ko bifuza ko gukora ibintu byose ku buryo iyi ntambara ishobora kandi kuzaba yarangiye muri Kamena 2026. Gusa Amerika n'Uburusiya ntabwo biragira icyo bivugaho, ariko Perezida Donald Trump yakunze gushyira imbaraga nyinshi cyane mu guhagarika intambara kuva yasubira ku butegetsi umwaka ushize. Ku rundi ruhande Uburusiya kandi bukomeje kugaba ibitero ku bikorwa remezo birimo inganda z'ingufu muri Ukraine, ibyatumye kandi igihugu cyose gihura n'ikibazo cy'umuriro mu gihe cyane cy'ubukonje bukabije muri iki gihugu cya Ukraine, nk'uko amakuru akomeza kugenda abishimangira. Perezida Emmanuel Macron yihanije uwo mwise kadahumeka kubera kuvuga ko ayoboye muri Artificial Intelligence. Ku itariki ya 4 Gashyantare 2026, Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron yanyujije ku rukuta rwe rwa X ubutumwa bugaragaza ko igihugu cye cyafashe iya mbere mu guteza imbere ibijyanye n'ikoranabuhanga rya Artificial Intelligence. Yagize ati mu Bufaransa dushyira imbere siyanse,
niyo mpamvu nasabye isi kutuyoboka ku bijyanye na siyanse. Nishimiye cyane kubona uyu muhamagaro warumviswe n'abantu benshi. Abashakashatsi bakomeye cyane bagera kuri 40 bahisemo Ubufaransa. Yakomeje agira ati binyuze muri porogaramu ya France 2030 twashoye arenga miliyoni 30 z'amayero kugira ngo duteze imbere ubuvuzi, kurwanya imihindagurikire y'ikirere, ikoranabuhanga rya artificial intelligence ndetse n'ubumenyi bw'ibanze muri siyanse. Bigaragara ko hari abatarakiriye neza ubu butumwa bwe, aho umushakashatsi kuri artificial intelligence witwa Dr. Eli David yasubije ubu butumwa bwa Macron agira ati iyi kadahumeka irashaka guhindura Ubufaransa ubuyoboye muri artificial intelligence kuri miliyoni 30 z'amayero gusa. Mu gusubiza ubutumwa, Macron yagaragaje ko atari ya mafaranga gusa ahubwo hari na miliyoni 54 z'amayero zakusanyijwe muri 2022 zo gutegura gahunda ya France 2030. Iyi ni gahunda igamije guhindura iki gihugu ikiyoboye mu bijyanye n'ubuvuzi bugezweho n'ibindi hashingiwe kuri artificial intelligence. Yagaragaje kandi ko muri Paris Artificial Intelligence Summit hari miliyari 100 z'amapawundi abikorera bahize kuzashora, akazashorwa kandi n'ibigo by'Umufaransa n'ibindi mpuzamahanga hagamijwe guteza imbere artificial intelligence. Yamwibukije kandi ko muri 2025 Ubufaransa kandi bwari mu bihugu bya mbere mu gukurura ishoramari riva mu mahanga mu kubaka ububiko bw'amakuru muri iki gihugu. Yagize ati hashowe akayabo iwacu no mu mpano zacu. Arongera ati yego hano mu Faransa dushyira imbere siyanse kandi artificial intelligence iri hano, ati kugira ngo rero bidufashe twiyubake kandi duteze imbere isi, ati so gutukana. Kuko yanditse mu rurimi rw'icyongereza, Perezida Emmanuel Macron yagize ati in France we believe in science. That is why on May 5 I issued a clear and open call to the world for science and choose France. I'm very proud to see that this call has resonated so strongly. Around 40 leading researchers have chosen France. Through France 2030 we have invested. Niho rero yakomeje nyine agenda agaragaza uriya mubare w'ariya mafaranga muri rusange ku bashoye agerenga miliyoni 30 z'amapawundi. Hanyuma mbere gato ko tujya ku nkuru yacu ivuga kuri Madame Ingabire Victoire Umuhoza, reka mbabwire ko Bill Clinton n'umugore we basabye ko babarizwa mu ruhame ibya dosiye ya Jeffrey Epstein. Bill Clinton n'umugore we Hillary Clinton batangaje ko biteguye kubazwa ku mubano bari bafitanye na Jeffrey Epstein, banasaba ko iryo bazwa ryazabera mu ruhame kugira ngo ibyo bazavugaho byose bizagaragare. Biteganyijwe ko mpera za Gashyantare ko aribwo komisiyo yo mu nteko ishinga amategeko ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yahawe inshingano zo gukora iperereza ku bibazo bya Jeffrey Epstein washinjwe gusambanya abagore n'abakobwa no kubacuruza, izahata ibibazo uyu muryango mubano bari bafitanye n'uyu mugabo. Bill Clinton abinyujije ku rukuta rwa X yavuze ko yifuza ko iyi komisiyo yazamubaza ibijyanye n'uru rubanza mu ruhame. Ibi rero yabihurijeho n'umugore we Hillary Clinton wavuze ko ibyo bazi kuri dosiye ya Jeffrey Epstein byose bamaze kubibwira iyi komisiyo iyobowe n'abarepublike. Gusa avuga ko niba bifuza ko bakomeza kandi guhangana babikorera mu ruhame. Ati niba mushaka ko duhangana mureke tubikorere mu ruhame. Muri 2019 byatangajwe ko Bill Clinton yagenze mu ndege bwite ya Epstein mu bihe bitandukanye ndetse arabyemera, ariko ahakana ko yigeze kandi agera kuri iki kirwa cye. Nk'uko amakuru abishimangira, ikaze kuri Madame Ingabire Victoire Umuhoza. Aya makuru atugeraho nk'uko iyi nkuru yanditswe n'ikinyamakuru igihe akadomo cyandikira ku butaka bw'u Rwanda. Ndagira ngo wenda duhere kuri inkuru tuyifashishe. Hari ku itariki ya 16 ukwezi kwa mbere 2026, mvuga ko ni vuba ngaha, bagize bati urukiko rw'ikirenga rwemeye kwakira ikirego cya Madame Ingabire Victoire Umuhoza. Bivuze iki rero? Bivuze ko urukiko rw'ikirenga rwategetse ko ikirego cyatanzwe na Ingabire Victoire Umuhoza agaragaza ko ingingo y'106 y'itegeko rigenga imiburanishirize y'imanza nshinjabyaha inyuranye n'ibiteganywa na zimwe mu ngingo z'itegeko nshinga cyakirwa
kikazasuzumwa. Umunyapolitike Ingabire Victoire Umuhoza yatanze ikirego agaragaza ko ingingo y'106 yerekeye imiburanishirize y'imanza nshinjabyaha itandukanye n'ibiteganywa n'itegeko nshinga mu ngingo zirimo 29 agace ka B 61 n'izindi, asaba ko yakurwaho. Iyo ngingo igaragaza ko iyo urukiko rusanze hari impungenge cyangwa se impamvu zatuma hakekwa abandi bantu kuba barabaye abafatanyabikorwa cyangwa se ari ibyitso by'ukurikiranyweho icyaha, bahamagaza kugira ngo bagire ibisobanuro batanga muri urwo rubanza. Ikomeza yerekana ko iyo urukiko rumaze kubaza abahamagawe mu rubanza bagasanga nta bimenyetso bituma rero bakekwaho icyaha, rufata icyemezo cyo gukomeza iburanisha batongeye kandi guhamagarwa. Iyo rusanze ibisobanuro batanze bidahagije kandi urukiko rugasanga hari ibimenyetso bibashinja icyaha, rutegeka ubushinjacyaha gukora iperereza buhereye ku byagaragajwe mu iburanisha. Ingabire Victoire Umuhoza yatanze icyo kirego bishingiye ku rubanza ubushinjacyaha buregamo Sibomana Sylvain na bagenzi be mu rukiko rukuru, aho umucamanza yamuhamagayemo agatanga ibisobanuro byaje no gutuma rutegeka ubushinjacyaha kumukoraho iperereza ryatumye afungwa. Urukiko rw'ikirenga rwabanje kwemeza ingingo y'uko Ingabire Victoire Umuhoza afite inyungu zo kurega kuko ibiteganywa n'ingingo y'106 byamugizeho ingaruka ku giti cye kandi bikaba byazigira no ku muntu uwo ari wese. Uhagarariye intumwa nkuru ya leta yagaragaje ko urubanza rutazasuzumwa kuko hari urundi rubanza rw'uwitwa Mutebwa Alfred rwasuzumye ku ngingo isa n'iyari ya 121 kandi ko yaje no guhindurwa biturutse kuri urwo. Yavuze ko hari ubwo ubushinjacyaha kandi bushobora kubura ibimenyetso kubera uri kurikorwaho yahishiriwe ariko bikagaragara mu rukiko. Uyu munyamategeko nubwo umucamanza ategeka ubushinjacyaha gukora iperereza ariko atagena ibiva mu iperereza, kandi ko iyo bigaragaye ko nta bimenyetso bigize ibyaha urubanza rukomeza. Abahagarariye intumwa ya leta bagaragaje ko hari ihame rya res judicata bisobanura ko urubanza rwamaze kandi kurangira neza kandi bikozwe n'urukiko rufitiye ububasha, rutongera kandi kuburanishwa ku nshuro ya kabiri hagati y'abantu bamwe ku kibazo kimwe. Ingabire Victoire Umuhoza yerekanye ko kuba itegeko ritegeka ubushinjacyaha gukora iperereza bigaragaza ko ibivamo biba byamaze gufatwaho icyemezo. Yavuze ko nubwo urukiko rwari rwarafashe icyemezo urubanza rwa Mutebwa Alfred ariko uburyo bushya ingingo yanditswemo unyuranyije n'itegeko nshinga. Hanyuma rero urukiko rwavuze ko hakurikijwe ibitekerezo by'abahanga mu Bufaransa barimo n'abarimu muri kaminuza bigisha amategeko bavuga ko ihame rya res judicata iyo harebwa igitekerezo gikubiye mu itegeko riregerwa, rwagaragaje ko iryo hame ridakuraho ko rwagira ibyo rugorora cyangwa se ruhindura. Rushingiye kuri ibyo bitekerezo kandi rwavuze ko ihame rya res judicata ritubahirizwa ku itegeko ryanditswe bushya, bivuze ko ryongera kandi kuregerwa nk'uko byakozwe n'urukiko rw'ikirenga rwo mu Buhinde. Ibyo kandi ngo bikorwa hagamijwe kumenya niba umushingamategeko yarubahirije icyemezo cy'urukiko ku ngingo yari yararegewe mu kuvugurura itegeko. Urukiko rw'ikirenga